kwe kujya twi abantu be kuzajya bikira gitango baseke ni byiza koko barabivuga ndakavuga ibintu bitari byo uvuge hari nk'umusore waje wa gisagara aravuga rwose ikintu yakize ariko nka nyuma numvise ikindi kiganiro kivuga ituri umusore ari ibintu yabeshye yarabeshye kubera ko ari amafaranga avuga ntabwo ari yamukijije harayandi mafaranga yahawe ku ruhande niyo yatumye agera ku byo yagezeho urwanda ntabwo ari paradizo nkora mbivuga nta nubwo ruzaba paradizo isi nta paradizo iri muri isi donc nibyo bivuga tuba twateye imbere igihugu tuvuga byateye imbere bifite ibibazo byabyo ariko kuvuga ukuri ku bibazo bihari binatuma abantu banyere bakabashaka ko kugisubizo nyacyo kuko ryo utanze amakuru atariyo n'uyahereyeho ashaka igisubizo asaga igisubizo kitariyo kuko amakuru yahawe atariyo muri abantu ministre yavuze ko yaravuze ati abantu ntibazanye kuko ari ahantu nk'abantu bavugaga ngo abantu bo mu kiciro cya mbere ntafite uburenganzira bwo kuba yafata yafata umwenda muri banki Yesu mwiza dato horoho manisha ura byose twongeye kugushima twongeye kugushima ko tugeze magenga tukiri bazima cyubahiro ni cyawe tuba twacinzira nyinshi zitandukanye kugira ngo tugere hano aho tuba ndetse no mu ngendo zacu za buri munsi ubana natwe ukaturinda uburinzi bwawe buhora kuri twe ibyo turabigushimira kuri Imana nzima turagushimba ko waduhamagaye turagushimba ko wemeye ko tugeza igenge ikingi twicaranye tuvuga ibikunezeza tuvuga ibyubaka igihugu n'abanyarwanda muri rusange ibyo turabishima data Kwenye kubifuriza kugira umunsi mwiza nibiye byiza kuri mwese mukomeje kubana natwe bakunzi bumwe n'igihugu official reka twongere tubayikaze aho muherereye hose mu bice bitandukanye by'igihugu cy'u Rwanda n'abari hanze igihugu cy'u Rwanda twongeye kubayikaze ubwo hari umuntu ugeze kutwandikira muri comment aratubwira ngo nabari mu ntara ya gatandatu ariko nanone bimpunzi ngira ngo wenda haraba kivuga bati uyu munsi nubwo Rwanda rwacu ubuhunzi haracyari impunzi hanze nabo hari nababikubwira bakakubwira ati natwe mujye mutwikwa mudusuhuze ariko tubanje gwikaze madam Victoire Ingabire tugwaye ikaze murakoze cyane ndabashimiye ko muje konsura kuva mwabo mwene gihugu ofisha ndabashimiye ndabashuhuje kandi nshuje n'abazakurikira iki kiganiro mwese ndabifuriza amahoro y'Imana yego duherukana umwaka ushize 2022 turi 2023 umwaka ushize wawusoje ute umwaka mushya twatangiye tugeze mu kwezi kwa gatatu gahunda zigeze muri uyu mwaka warakoze umwaka nawe urangije neza n'ubu meze neza ndi muzima buryo ngo haguma ubuzima ibindi byose nibishakwa yego ndaho ndashima Imana meze neza nta kibazo yego yes twagusuye twakugendereye ubwo n'abakunzi bumwe n'igihugu turaza kwizera ko baraza kuba bari kumwe natwe muri iki kiganiro bazanaduha ibitekerezo hanyuma mbere yuko dutangira ikiganiro buri kiganiro ngiye gutangiza cyangwa se ngiye gukora ubundi ndabanza nkagisengera hanyuma rero tugafata akanya gato tugashyira isengesho ngeza rwose nange ngo ndisengeshe yego Yesu mwiza dato horoho manishobora byose twongeye kugushima twongeye kugushima ko tugeze magenga tukiri bazima cyubahiro ni cyawe tuba twacinzira nyinshi zitandukanye kugira ngo tugere hano aho tuba ndetse no mu ngendo zacu za buri munsi ubana natwe ukaturinda uburinzi bwawe buhora kuri twe ibyo turabigushimira kuri Imana nzima turagushimba ko waduhamagaye turagushimba ko wemeye ko tugeza igenge ikingi twicaranye tuvuga ibikunezeza tuvuga ibyubaka igihugu n'abanyarwanda muri rusange ibyo turabishima data ibyo turi buvugira hano ni ijambo ryacu ahubwo ari ijambo ryawe kugira ngo nabaza kuryumva rize kuba ijambo rifungura imitima yacu data ubahamba twiyumwuka kugira ngo babashe kumva ibyo tuvugira hano turabanze ibigihugu ahubwo twifuza iterambere ry'igihugu turasabira buri wese kugira ngo aze kubona umugisha ari nako dusabira abanyarwanda mu ngeri zitandukanye gukomeza kubaho umugisha turasabira igihugu cyacu kuko ni igihugu cyiza waduhaye kandi twizeye ko kubora kiduhaye twiteguye natwe kuzakora ibishoboka kugira ngo iki gihugu tuzagisige ari cyiza kurushaho ko twagisanze byose tubisabye tugize mu izina rya Yesu amen yego yes ngira ngo twatangira ikiganiro ngira ngo uyu munsi turi mu kwezi kwa gatatu ashize igihe gito abaye inama y'umushyikirano warayikurikiye hari byinshi byavugiye mu nama y'umushyikirano mbere na mbere inama y'umushyikirano kuri wowe iyo uyirebye ukareba ibivugirwamo ni inama ihuza abayobozi batandukanye ni inama ihuza ingeri zitandukanye z'abanyarwanda inavugirwamo byinshi bitandukanye ku gihugu cy'u Rwanda kuri wowe iranama uyifata uti none inama nziza ni inama nziza ihuza abayobora n'abayoborwa yego
ubwayo ni nziza ni igitekerezo cyiza iri no mwitegeko nshinga mu ngingo y'ijana na mirongo ine itegeko nshinga ni igitekerezo cyiza rwose cyo gushimira abashyizeho itegeko babitekereje kwishyira mu itegeko nshinga gusa nyinenga ikintu kimwe abo bantu bajya banyihanganira ariko buryo ngo harya ngo ugushungura nta kuburamo inkumbi donko nyinenga ikintu kimwe haburamo ijwi ry'abatavuga rumwe n'ubutegetsi ry'abatabona ibintu kimwe n'ubutegetsi kugira ngo bababwize ukuri ko ibihari bitagenda kuko hari ukuntu abantu hari umuco mubi wimitswe uko umuntu abazi ko mugenzi w'ibyo akora atari byo kahariya ntatumye ko kuvuga ati ibi rwose ntabwo bigenda neza dukwiye kubikosora bagaso nk'abagenda bakingirana ikibaba bakingirana ikibaba umuntu utabona ibintu kimwe n'ubutegetsi inshingano yo ya mbere ni ukutagira uwakinga ikibaba ahubwo akavuga ibintu yatuye kugira ngo abantu bavuge bati biriya bintu koko bikuriye gukosorwa hariya hari ikintu gikuriye gukosorwa ibyo rero iryo jwi niryo riburamo kandi nzahora nsaba ko iryo jwi naryo ryumvwa naryo rigatumirwa kugira ngo umuntu nyine twe kujya twi abantu be kuzajya bikira igitango baseke ni byiza koko barabivuga bakavuga ibintu bitari byo ariko tuvuge hari nk'umusore waje wagisagara aravuga rwose ukuntu yakize ariko nkanyuma numvise ikindi kiganiro kivuga ati uriya musore ari ibintu yabeshye yarabeshye kubera ko ari amafaranga avuga ntabwo ari yamukijije hari ayandi mafaranga yahawe ku ruhande niyo yatumye agera ku byo yagezeho urumva nk'icyo kintu rero kujya imbere y'umukuru w'igihugu ashobora kwicara akavuga ati ibintu byacu bikora neza kandi atari ibyo kandi hari abazi neza ko uriya muhungu bamuguje amafaranga ariko banamubwiye tujye hariya witakuma avuge ko akoresheje harya ngo ni inkoko sinibuke inkoko 50 yabuze ko yatangiranye igishoro cy'ibihumbi 100 donc kandi nyuma ngo arahawe miliyoni zingahe donc abantu bajya sinzi ikintu dupfa no gutinya ukuri kuko Rwanda ntabwo ari paradizo mpora mbivuga nta nubwo ruzaba paradizo isi nta paradizo iri muri iyi si donc nibyo bihugu tuba twateye imbere igihugu tuvuga byateye imbere bifite ibibazo byabyo ariko kuvuga ukuri ku bibazo bihari binatuma abantu bane bakabashaka ko kugisubizo nyacyo kuko ryo utanze amakuru atari yo n'uyahereyeho ashaka igisubizo asanga igisubizo kitari cyo kubera ko amakuru yahawe atari yo nk'uriya ashobora kuvuga undi agashaka kwicara akavuga ati undi mujene nkawe akaba yavuga ati nibwo ibihumbi 200 yarabikoze akaba yarageje ku modoka akaba yageze kuri biriya bintu kukingiye bitagera ukibaza uti nizihe kata kandi kata zihari nuko atavugishije ukuri ngo avuge ati burya hari izindi miliyoni iyo avuga kuko njye nanasanze nyari proje nziza kuko kuvuga bati bararebye baravuga bati abantu bangana gutya reka tubahe amafaranga angana gutya biteze imbere arya amafaranga yandi yayahishiye iki akavuga ibihumbi 200 agasiga izo miliyoni zindi bamuhaye ku ruhande nuko ni nk'ibyo mba nshaka ko bitavugwa duhere ku makuru nyayo noneho tuvuge tuti hari ibitagenda ibigenda bibi ibingibi hanyuma turebe ko twubaka igihugu cyacu neza ngira ngo hari ibyagiye bigarukwaho n'ubundi mu nama y'umushyikirano hari ibyo babagiye babwira umukuru w'igihugu hari ibyagezweho hari n'ibyo nawe asaba ko byakorwa hari n'ibigenda bigaruka mu nama z'umushyikirano zitandukanye ariko ugasanga bigenda bigaruka kuki ibyo ngibyo bigenda bigaruka kandi hari uburyo buba bwarashyizweho n'imyanzuro igafatwa yo kubikosora ariko ntibikosoke ntabwo bikosohoka kubera ko ikibazo dufite ni kimwe nkunda kukigarukaho ni cya kintu nimaze no kuvuga mu kanya donc umuyobozi akabaze ko hari ahantu ibintu bipfira akanahabona ariko akavuga ati mugenzi wanjye uriya ni niyo mpamvu burya l'opposition uko kugeza ubu munsi mu Rwanda batarayumva banayifata nabi abantu batabona rimwe kintu n'ubutegetsi ni uko abantu bafata nabi ariko kibereyeho bo ntabwo icyo kimenyane ntabwo bagikoresha wa avuga yatuye ibyo bintu bitagenda neza kanasaba ko bikosorwa icyo gihe rero niyo role nyayo ya opposition ni ukugira ngo icyo kimenyane nyine abari ku butegetsi bagirana ikimenyane bagakingirana ariko utabona ibintu kimwe n'ubutegetsi ubireba yitaruye abibona akabivuga uko biri akanasaba ko bikosorwa impamvu rero bidakosorwa kugeza uyu munsi ni ikimenyane kiri hagati mu nzego z'ubuyobozi abantu bahora basimburana n'iyo umuntu bavuze ngo yakoze ikosa iri bamuvana muri uwo mwanya bakamushyira mu wundi gutyo gutyo ubwo buri wese agenda aziba icyuho cya mugenzi wazi ibyo cya mugenzi ugasanga aya makosa ahora aramwe ahora agarukwaho mu nama akagarukwaho bakayavuga tukayumva perezida wa repubulika akitotomba tukabyumva ariko n'ejo bikongera bikaba imyaka ikomeze kuba 28 n'icyo kigomba gukosorwa kwirinda ikimenya donc umuntu iyo twashyiraga imbere inyungu z'igihugu ntidushyira imbere inyungu z'ubucuti dufitanye inyungu zacu bwite ubundi twagera kure ngira ngo wenda tugarutse no ku bindi bitandukanye tuvuye ku nama ubwo nako twari duhereye ariko ntabwo nari nateguye ko ndivuga ukibazeho iki kibazo hanyuma minisitiri Musabyimana ni minisitiri mushya w'ubutegetsi bw'igihugu hari abo yasimbuye nabo bagiye basimbura abandi ngira ngo aherutse gutangaza ko ibyiciro by'ubudehe bitazongera gukoreshwa mu gutanga serivisi zitandukanye ku banyarwanda ndetse anavuga ko kubihuza nuko amoko yavutse
cyangwa se wenda hari uburyo bishobora kuba bishobora gusanishwa n'ibyo ngibyo nuko amoko yagiye avuka mu Rwanda gushyira abantu mu byitiro hanyuma kubijyanye n'iyo ngingo wowe wemeranya nawe cyangwa ubona byari bikwiye ko bihindurwa mu nyungu wenda z'abanyarwanda hakagira ikindi kintu gikorwa urakoze biriya bintu by'ibyiciro kubifata kuri ubundi ni ngombwa ko igihugu kugira ngo gishobore gukora igenamigambi ry'abaturage bacyo bikorwa by'iterambere bagomba kumenya se dufite abakene ba muri mu bukene bukabije bangana iki abakene ubufasha bangana iki abakene nkunze kubivuga izi nzego ziriho dufite inzego zibanze guhera mu isibo kuzamura ubundi urasaba bigombye gutangira paro akavuga ati mfite abantu badashobora kwitunga rwoza bafite cyo barya mfite abashobora kurya wenda rimwe ku munsi abarya kabiri mfite abana batiga kuri izo nzego zibanze zikadufasha cyane kurwanya ubukene buri mu gihugu cyacu kugira ngo dushobore kugera ku iterambere. Biriya bintu ministre yavuze kuba yaravuze ati abantu ntibazanye kuko ari ahantu nk'abantu bavugaga ngo abantu bo mu cyiciro cya mbere ntafite uburenganzira bwo kuba yafata yafata umwenda muri banki. N'umwana we ugasanga ibyo bintu bimugezeho ingaruka. Ngira ngo hari naho numvise ngo no kubona visa ntibishoboka. Iyi no kubona visa ntibishoboka. Hari uburenganzira by'abavutsaga kandi uwo muntu ntabwo babashyira muri VUP y'amafaranga babaha ntiyashobora kubazamura ariko wenda umwana we ashobora kugira gutyo umwana we akaba yashobora gukora akivana muri ibyo bintu ariko ugasanga nyine kubera ko iwabo bari muri cya cyiciro cya mbere ugasanga hari amahirwe bimuvutse uburyo byakoreshwagamo ntabwo nanjye nabwemeraga ariko icyo nifuza nuko nanone batavuga bati bya byiciro byo hasi b'abantu bacu babakene bacu bakeneye gufashwa ngusange nanone ntabwo bafashijwe gukora ko bavuye muri ibyo byiciro donc icyo kintu kigomba gukosorwa ni ikintu kibagomba gukosora urabona hari ukuntu byashyirwaga ibyo byiciro bakavuga ati abantu bagomba kujya muri VUP hanyuma bagafashwa nyine kugira ngo babone amafaranga niza ko ibyo bintu bitavaho ikigomba gukosorwa kenshi hari igihe tuba dufite na politiki nziza hari igihe rwose ntabwo politiki zose nemera ngo FPR ariko hari igihe baba banafite na politiki nziza ariko ishyirwa mu bikorwa byayo ugasanga rirapfuye pe tekereza ko VUP uyu munsi tugeze aho umuntu utayikeneye atanga ruswa akayiha uwandika bagomba kujya muri VUP akamushyiramo ayo mafaranga akeneye wa mukene wacu ugomba kuva mu bukene agahabwa uwo muntu donc urumva icyo gihe la politiki ubwayo ni nziza ariko gushyirwa mu bikorwa byayo bikaba bibi ugasanga ba bantu bahora mu bukene ndibuka nkiri burayi hari igihe najyaga njya mu nama ya zasuzumaga no kwiga bakavuga ariko kuki Afurika duhora tuyiha ubufasha igahora mu bukene yego donc ni icyo ngicyo donc abantu baduha amafaranga yo kudufasha kuva mu bukene guverinoma igagenera ikavuga iti hari abantu bagomba kuzajya bafashwa amafaranga angana gutya hama byagera kuri abantu bo hasi aho gushyira imbere inyungu z'igihugu ugasanga yabaze afashe undi muntu mugenzi we yamuhaye ruswa arakubwira ati ya mafaranga tuzajya tuyigabanira wa mukene ntavemo urumva guverinoma yizakomeza igibaranye niho nyuma igihe gero nkavuga nimero ya statistike sinyemera kuko statistike zagendera ku mibare bahabwa n'abantu mu nzego z'ibanze bababwire bati wa muntu twabahaye amafaranga igihe kingana gutya donc yavuye mu bukene kandi mu by'ukuri ataramuhaye ahubwo bo barayigabaniye bakayishyira hanze niyo mpamvu nkunze gusaba abo bantu bafite inda nini bazishyira imbere babihagarike tuve muri ubu bukene erega ibyo bihugu ntabwo bizakomeza kudufasha nk'uburyo by'ubukungu bw'isi uragenda hano mu Rwanda turarira ariko no ku isi yose urebye usanga abantu bose barimo bararira hari ikibazo cy'ubukene cy'ubukungu burimo bugenda bumera nabi kuri iyi si hari igihe ibyo bihugu biduha imfashanyo bizazihagarika ntibizihagarika rero ntuhandi uzasanga bwa bukene baduhaye amafaranga n'ubundi badusize turi muri ubwo bukene kubera ko twagize abantu babisahira ndabashyira imbere inda zabo n'inyungu zabo ugasanga ba bakene bacu niba uruzo mfashanyo kuzazihagarika hari aho bigejeje ugasanga aho bagihagaze ni ukuvuga ko rero niba ibyo bintu by'ibyiciro minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu ivuze ati ibyo byiciro tubivanyeho ariko ndasaba ko ba bakene bacu batazibagirwa bazakomeza kubafasha ariko bakareba niba koko bafashwa nk'uko byagenwe nk'ubyateganyijwe niba amafaranga yagenwe ahabwa koko abagenewe atajya mu mifuka ya babandi babisiharusahuzi ari umusaza bigeze kuvuga isiharusahuzi akaba ariho yigira hanyuma impamvu zatanzwe z'uko ibyo byiciro uyu munsi wenda hari abantu bashaka kubyumva bakabihuza n'uko byagendaga bihuzwa kera no kubihuza n'amo kuko yagiye avuka iyo mpamvu wemeranya nayo oya ntabwo nemeranywe nayo kuko none icyo gihe twaba tuvuze ko mu Rwanda habaye ubundi ko dufite ubungubu ibyiciro bine twaba tuvuze ko mu Rwanda hagiye kuba ibindi byiciro bine bya noneho kera byazitwa amoko ntabwo ntekereza ko byari gufatwa muri ubwo buryo kuko nta nubwo ntekereza ko abantu babihaga agaciro cyane kereka iyo umuntu nyine yabaga agiye gusaba serivisi
ni nk'ibyo bya mituweli abatayifite biriya byo kujya kwiga n'ibiki byose. Donc iyo umuntu ajya gusaba serivisi naho usanga ibyo byiciro mu by'ukuri hari abifata ku buzima busanzwe, ntabwo wasangaga hari agaciro cyane bihabwa ku buryo ntekereza ko izo mpungenge hariya ziriya mpungenge ministre yavuze nyo ntabwo nemera ngo nazo ntabwo mbona ko hari aho byari kugera bikazahura. Ariko se ubundi gukarasa abanyarwanda mu byiciro runaka by'ubukungu cyangwa se uko bahagaze ku mikoro yabo, ubona wenda ari cyo cyari gikwiye cyane mu kugenda uko abaturage bashobora kuva muri ubwo bushomeri? Ubundi ntekereza ko kugera abaturage ukamenya ukavuga utari abaturage mfite hari abakize cyane, hari abakize biciriritse, hari n'abakene, hari n'abakene cyane. Ibyo ni ibintu bisanzwe kenshi bikorwa kugira ngo hakorwe igenamigambi ryo gushaka nyine abo bakeneye ubufasha ni bangahe, dukeneye ubufasha bungana iki, kugira ngo mbese hakore ibyo bintu bya planification. Yego. Ariko ntabwo ubundi si byari ngombwa ko binaza mu baturage ngo usange umuntu yiyandikije ngo ngende mu cyiciro cya kanga cyakangahe. Ubundi bigomba kuba biri mu nzego bireba aribo babifite bazi uburyo babijera, atari ibintu umuntu agomba kugenda navuga ahantu hose ngo ngende mu cyiciro kinije. Yego. Hanyuma tukigaruka kuri icyo kibazo cy'ubushomeri n'ubundi, hari ikibazo cyakunze kugenda kigarukaho inshuro nyinshi, ikibazo cy'abazunguzayi. Leta yemera ko gufatwa bagafungwa bidakwiye, ahubwo hari gushakwa igisubizo ko bajya bafatwa bakagororwa ariko bakanigishwa imirimo yabagirira akamaro. Icyo urakibona nk'igisubizo kirambye cyangwa ufite igitekerezo cyihariye ku bijyanye n'iyo ngingo? Icya mbere nibaza abagororwa se hari ibyaha bakoze? Umuntu arimo ararwana n'ubuzima ntabwo uvuga ngo uramugorora ariko bafatwaga bagafungwa wenda nyine nicyo kibazo. Ni ikosa burya, ntabwo ugomba gufata umuntu urimo urwana n'ubuzima ngo hanyuma ujye kumufunga, ahubwo icyo leta ikora nugusha gushyiraho ingamba zo kumfasha abantu. Reka nkubwire ibintu by'abazunguzayi, nigeze kujya muri Amerika, icyo gihugu dufata ko gikize cyane. Yego. Habayo abantu rwose usanga bazunguza ariko bakazunguza mu bintu bifite isuku. Ugasanga nk'umuntu arazunguza imbuto ariko afite akantu acunga keza k'agafirigo karimo imbuto rwose yanakase zirimo utuntu tw'utubox tw'utubwate, sinzi ukuntu navuga mu Kinyarwanda, tubyo twe tudusuperi turaho dupfunyike neza mugahura ukagura, hanyuma wamara kugura ukagenda ukicara ahantu muri jaride nziza nka kuriya dufite hariya mu mujyi wa Kigali, ahantu heza bakoze, ukagenda ukicara ukarya ibintu byawe waguze ugakomeza. Umuntu ni umuzunguzayi ariko ibyo akora abikora mu buryo busukuye, ntabwo bituma umujyi wa Washington uba mubi ngo ni uko harimo umuntu ufite akantu agenda acunga agurisha ibiryo, ntabwo bigira mubi. Nubwo twiga uburyo kuko aba bantu abafite ubushobozi bukeya adashobora kujya gushinga butike, adashobora gushinga restaurant, ariko afite ubushobozi butuma ashobora kugura imbuto ashobora gutwara muri ako kantu kandi akagenda aziha abantu akorohereza abantu. Kuko njyewe ndibuka icyo gihe naziguze kuko nari mfite inama, nari nsohotse muri rendezvous umwe nari mfite ngomba kujya mu yindi, hadana n'iminota mikeya nkutana nawe ndagura nicara hariya ndarya, bituma nshobora kujya kwinjira mu yindi rendezvous nta kibazo mfite. Nuko urumva twa dukwiye kwiga uburyo abo bantu bacu b'abazunguzayi tutabahutaza kuko ni imibereho ituma babikora, ntabwo ari ingeso sinica, ni imibereho. Ni umudamu uri wenyine urwana no kugira ngo abone uko arihira abana be ishuri, urwana no kugira ngo abone uko atanga mitiweli, uko yishyura inzu. Urumva rero icyo igikwiriye gukora leta, ikikwiriye gukora ntabwo ari umukuhungabanya kuriya usanga bari abadaso bari abantu ngo ni inkera gutabara zibahutaza, ahubwo leta niyiga uburyo ivuga uti hari ibyemezo byange bifatwa bimwe nemere ibindi ntemere. Kuriya kuvuga bati tubongerere kapitali noneho tubashyira ahantu hafatika cyane ni icyemezo cyiza, ariko nk'uko nabivugaga hari abantu bagiye bafata amafaranga bakayiriwe ugasanga abantu bose ntabagezeho uko bikwiriye. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, hari n'ahandi bavugaga bati tugiye kubaka amasoko, amasoko bamara kuyubaka niba ari ahantu hari abakiriya ugasanga niba ari abantu hari abakiriya ugasanga bafashe ba bakiriya bene wabo babo bantu nibo bafashe ibyo biraka, no ugasanga ya porogaramu ntigeze kuba igenewe uko bikwiriye, bigatuma abazunguzayi bahoraho. Donko ntihigwa ingamba zo kubafasha ariko badahutaza. Ura ndabona ibaye nyinshi nize kunyagira.